Allô? Allô? Nidia? Ngo iki? Wabaye iki se kuri kurira kandi? Aya ndeka ndeka pe. Nidia ndeka ndeka ndeka. Oya ndeka Nidia, nje nabirambiwe rwose ndeka. Oya nabirambiwe pe, nabirambiwe mama, uru nze. Oya uri umuntu mwiza pe, uzagenda wigire no mu ijuru. Halo? Ibintu mbwira ko nabyumva. Uri kurizwa n'iki? Fofo. Fofo. Komeza wibyarire n'abandi bana uhuna muzabone n'ijuru rwose mu cyake n'amafaranga muyabone. Nge mama horo ndeka. Noya ndeka ndeka. Unashaka kwiyahura bikanga. Ubundi abantu bagenda mu modoka akabagonga babace mu wuhe muhanda. Uyu mugorera wagira ngo uri gatumwa wambwiye wabaye iki fofo wetse kunesha umutwe ukambwira ubundi uri kunega iminsi nagukoze iki gabanya amarira urambangamiye ibyo bintu birambangamiye wambwiye ibyo umbwira Wimbaza ndeka oya uzabyare n'abandi bana benshi pe ndeka mama hora uki ah biranandambi ngiye kugukupa wambwiye hari icyo nagukoze kuri kunega iminsi Fofo wamba bari ukambwira icyo wabaye ukareka kunesha umutwe ah Fofo nje mbabaye rwose wimbaza niwe niriya genda rwose ugure n'amamoto oya nta kibazo niriya yagure pewe n'umugabo wawe mugire n'amazu abana ba rwose banaziga amashuri bayarangiza Nta kibazo Niriya nta kibazo pe ntaki nsha Niriya ntacyo pe Niriya nta kibazo oya se ko numva unega iminsi nagukoze iki yewe nungu nahita nanapfa mbonye nuko nanapfa pe nsha uretse Niriya uretse wabaye iki wambwiye ikintu kiri kukubabaza kiri kukuriza fofo mbwira ushaka kumenyera uyu komeza kumbaza ubusa kangukumpe subwira kurizwa ni iki wambwiye arananguye Tukatita. Mugure yabakira. Karibu. Karibu. Wanda, ewa saa kuryamye we? Ntabwo ndyamye nibere kuri phone. Mazute. Chese bo. Bite saho. Saf. Da. Meze neza. Meze neza. Mazute saho. Meze bo? Shoa. Umeze neza shuwe cyane yego meze bwa bites so turahamvugishije
How was Emperor? You were by Chico Mamma Gayuri. Inde, who way? Tina Kuvishi. Jesus Christ. Did you get to me in the hand? Quite she. Tina Gomagay, eh? She's going to have Jonesy. Telefoni yawe warebye usanga ni nimero yanjye. Uretse mbikwereke. Ushobora gutubureba yakuriye. Iyi si nimero yawe. Iyi si iminota twavuganye. Saa yine. Ntabyo nzi. Ngo nzarera abana nzagira iki wabaye ikizimuye. Kiri nawe guhamagaye nkubwira ngo abana. Wumvishijwe ari ibyanjye. Waretse imikino ndabizi basereka kunyinisha umbyiza ukuri nta mikino pe nta byabaye singeze guhamagara singeze nana gutekereza ngiye rwose cyakumva sinabona guhamagara urahiriza izina ry'Imana ko wagiye ve njye muri fone yawe ure kandi nyine ndabibonye ariko sinzi igihe baguhamagariye hano zaro ndi mu bantu uvuga nkawe basi hano ndi muri kumwe hano se cyangwa batubuzi bakoresheje telefone yange baraguhamagara Abutubuzi mu bana hano hari umuntu hano uvuga ijwi nk'iryawe. Simeze ngo haba abantu babahakazi nzi ko babigenza. Ukavugiye kuri telefone yawe. Ibyo byose ndiri ntabwo ngeze nguhamagara pe. Ntabwo uhamagaye nabikubwira. Sima wambwije ukuri kareka ibyuri. Nshaka kubizana. Uzi ukuntu nahangayitse. Wahangayitse ubuzi. Nase abona mfite ikihe kibazo. Uri muzima. Nkora ureba urabona mfite ikibazo njyewe. Nakuhamagaye ndira. Ubusa ayo marira ahise ashirara. Nanya nicyo kitari ku kiri kuntera stress nagize ngo bagire ntabwo nzikuno byagenze rwose papa bebe dupfiki ngo njye ko ari imana yigendera n'ese byagenze bite ko ari kare Niri anyewe shiri ubaye ndekura Niri hayi we Niri ubaye iki shiri njye narakiye muri Niri Fofo qui to yero kumpora u eta kwica na kwica nje bakaguhamba ndo kasi na kuri kati na kuri cyane ngucira to nje nje fofo wai ura mandabichi kome gusa ngo mugende ndakwanga unabimenye ndabikubwiye sima nshaka no kukubona hari wana numva nanaguhekenya ngo nshirahanire ngutinya ngujugunya se fufu watewe n'iki wimvugisha we ijwi rya sima nshaka no kuryumva Niriya se ungeza ha haha ndimo numva nakuruka genda nuje utari mu buzima bwanjye we utari mu buzima bwanjye Niriyane we Mugome ubaye iki se kumbona wari uri gusomana bibiri ni wowe uri kuvuga ayo magambo wasomaga na bibiriya uri kuvuga ayo magambo wasomaga vani ibyo bitaba imbere bivani imbere bivani imbere mvani ibyo bitaba mu maso nahita gukora
kubita nka kwica barinde se narya eso gasupo isena toca está toca Dayimoni erega bakapucha bakapucha niwo tumufatira kandi nagaritsa ndumwa kambucha vovo kambucha nakambucha mu namuka batari iripo izina rya Yesu mwana w'Imana umwana w'umukristo ntanwe inzoga mu izina rya Yesu ndabukabatiri bagacupa kakarimu Dayimoni ndavuze cecaka toka star izina rya Yesu fuka mano